bakwigizwe na systeme bakaba nabizi ko systeme babwiye ati mube mwegeyeyo tubanze dushire tubanze ku muru nicanye na bamwe mu Tukijie sistemi ni hali hali ya. Nukufuga iyo sistemi. Niyo sistemi ni mungu sobanu. Yari sistemi yuko abanyamuryango banditse muri RGB. Yango magana angahe niba nibukaneza magana ne na bandi. Sibyo. Bahurira hano hamwe. Baka jena. Iyo. Sibyo. Iyo sistemi. Yaje kukurwa. Hahindurwa stati ya Rayon Sports. Hashirwaho ko abayobora Rayon Sports hashirwaho ko abayobora amafan club sibyo aribo noneho bahawe ijambo kuri Rayon Sports sibyo abo ba president ba amafan club ni nabo batoye Jean Fidèle batamuzi sibyo ni ukuvuga aba president ba amafan club ubu nibo bafata icyemezo kuri iyo system nshya ari nayo yazanye na Jean Fidèle isimbuye iya mbere wasobanukiwe nasobanukiwe ubu sisteme yubakiye inafunze ku mafani club abitwa abayobozi b'amafani club nibo sisteme ubundi ya Rayon Sports yubakiye si byose siko sitati imeze bitandukanye ku bantu batanga amafaranga iyo mubikuye mu mufuka ahubwo sisiteme nshya itegeka umurayo wese kuba ari muri fan club kandi akaba agomba gutanga umusanzu byibuze w'ibihumbi bibiri buri kwezi ni buri kwezi cyangwa ni buri sezo none se muri abo bayobozi b'amafan club bacerinze iyo sisiteme yo muri iyo sisiteme bacerinze bo ubundi bo bajyaho gute batorwa n'abafana basanzwe bakikuramo uyu mufana akaza akayobora fan club cyangwa iyo fan club yo birorganiza itoramo abayobozi ifite abayobozi we yaba wayishinze akenshi abazishinze ni nabo baziyobora ariko hari n'igihe batora abantu ibyo bageze bakabaorganize nk'uko kwa bagikundira forever batora bakagira sibyo ibibazo byabo byarangiye birarangiye hari icyo ndi bukomeza ariko hari icyo ushaka Karenzi yarakomoje avuga ko azi uko byakiriwe ziniya kugira ngo ngiye ngire icyo nza kuvuga okay nabanza gikomoza cya ziniya kare ati ngo ni ibihumbi bibiri buri kwezi Salvatore arabizi ni umureyo zi informasiyo y'uko ziniya byakiriwe uko rero ziniya uko enewe ni amakuru make nashoboye kumenya ariko ubwo abantu bavuze ziniya bumve ko ari ofisi ya Rayon Sports ntahagazeho aravuga ibintu bitandukanye abavuga bati retired nka perezida wa Rayon ariko dukoresha Fidèle cyane Jean Fidèle retired Jean Fidèle abantu bakwiye kumva ko ngo tuvuze retired ngo tuzaho ranka yabaye retired cyangwa se tuvuga amazina ye gusa ibyo bya retired biva niko byiza ariko nka nyirubwi retired captain kuko umutwe w'itangazamakuru icyo kitugira cyoroshye bitangazamakuru kugeza ubu nuko icyo uvuze retired abantu bose bumvawe kandi aba retired ngo ni benshi ntacyo baramutse babyumva ko ngo byaba ari byiza utamumva ko ari we cyose yihangana ariko nta wundi retire kuko mubangamiye wenda twabyumva nta wundi yobora retire kuba we bimubangamiye ntabwo bivuze n'amazina ye n'amazina ye icyamubangamira ni ukumutuka cyangwa kumuvuga ukundi ariko ibyo usibye no kumwita retire munashobora no kumwita uregisi ko yitwa Sivian Sanzanu ujya umva kuko urumva iyo uvuze ngo retire Fidèle ni ngo uwahoze ari Fidèle Leta de Jean Fidèle naho zari Jean Fidèle nyine none se reka nkwe nk'urugero ku isi hari abatasi banga ye ntago ari byanjye ariko isi hari abatasi banga mu bese je ne yabivuze ni ko yavuze bane yara bivuze ne gore tangaza makuru ariko ikintu tugomba kumenya ntabwo twe yabatije Jean Fidèle ntacyo bitwaye ntabwo twebwe turi kukoresha rimwe icumi tsinda ko ari tayadi gusa icya mbere nuko uwo uvuze mu itangazamakuru ugomba gukora ku buryo icyo utanze message igenda ba nyir'ubwite bakayumva nta kwitiranya gashobora kuba ari Karenzi cyangwa ari Kari uri kuvugwaho
cyane banje nivugiraga ibyo bivuje kugice so mubangamira nabyo umucyoro tumugomba yifuje ko tuzatubishyira nubwo ari byinshi oya yavuga ngo cyangwa se ukavuga Jean Fidèle uyu shatse vuga Jean Fidèle I'm going to go to the captain. Nikose ntibivugwa kugira ngo uzabiharure byose ariko ntibivugwa kare ahubwo nuko tubiziranyeho twese niho oya reka nkwe nkurugero cyaziri gusobanura abana bayo bari bamuzeruka mu mva ibyo chairman yavuze atya umupfobe oya soko umupfobe uvuga ngo coronel apana arasiraya coronel ntabwo byumvise kare ntabwo ikibazo ruko batavuga ndonko inyito ya nyayo ngiyewe we a prefer ko mwito Yesu Fidèle Jean Fidèle president w'équipe Experience Sport Yesu Jean Fidèle birahagije cyangwa se nimba uvuze ngo retired nyine ni retired kuki si kese yo kuvuga ngo ni ranka rye rinini cyane we arahandi se tubavuga umuntu ko ari retired atari muri force harahandi oya ubu no rangiza tangazamo ko bazaza kwita retired none se oya nuko oya Oya ariko se ese cyamwe context no busabe bwe no busabe context yewe si igitekerezo cyanjye ko nange narisanzwe mu gari cyane ubusabe nki ari dignity ari cyubahira ubundi tikuyobora rero ni sa nkuri inkuru yuvuze ndenya ngiye ni mu renta mutara ibyo ngi ndenye ni cyo kibazo rero afite rero icyo ni cyo afite ni cyo kibazo afite ntashaka ko iyo bavuze retard bumva we niba bavuze meya bumva ko amutara yo bereye ntashaka ko bavuga retard bumva we icyo si kibazo bavuga rero atubarire meya ko bavuze rero muri context sportif tuba turi tuba tuvuga rayo umuntu wese yavuze retired va Jean Fidèle uyobora nta wundi muntu uyobora rayo umuri retired rwose harahereza natwe twagera haraho twagera haraho twagera atari hano muri sport turi haraho twagera ukanwa kwizo titire koko tuzubahiriza mu madiskura y'ofisiyeli wavuga amazina bivuga ariko nanone bivuze gutyo ntago tuba duciye amabere nta no wabyumva ko tumwe dukoze ikosa ni kuri we atubabarisha koko nk'ipeti Senderi yarafite tukajya turi mu mpamvu ariko we wamuhamagaye Senderi gusa ko nta kibazo cyo kwibuka staff sergeant Senderi zitadi gutyo umuntu uvuga nyine umwita Senderi birahagije okay Wayezu so mu magambo make uko uko abifata niko yitwa aya cyangwa na Senderi surunda na kano kumuziki sende ubwo ni nka harimo Eric iki byose ariko ndaza uko uko rero babyakiriye urumva harimo Eric uko babyakiriye ku makuru numvitse hari umuntu kandi wo hafiye wavuze ngo sibyo ibyo barimo kuvuga bariya bagiye kuri match iriya komite ya yasimbuye ibyo barimo sibyo ndacyahari nzayobora Rayon Sport kugeza igihe abanzanye bazambwira ngo yivemo sibyo uri hafi ni kuvuga ni kimenyime ntabwo ari ubivuga na makuru ari hafi ni kimenyime abatora ariyo mafane club sibyo bazajya Nyanza muri bariya bose nta n'umurimo sibyo muri mu batora mu bazajya Nyanza mu mahugurwa nta numwe urimo muri bariya bameze amafan club bazajya mu mahugurwa se yego iminsi itatu n'ingando iminsi itatu n'ingando n'ingando njye kuza kubasobanurira ni amahugurwa generi ya Rayon Sport ni umwiherero kwanza n'ingando zo kubasobanurira
gukurwa amerikanze yavugishije ukuri oya nayimvuze amerikanze yavugishije ukuri ko ari amahugurwa oya ntabwo ari amahugurwa nyine ni umwiherero nabagiye mu mwiherero numva ari ingando impamvu mvuga ko ari ingando n'imyenda ya siporo na ingando no kugira ngo babacengezemo amatwara ya Rayon DNA DNA za Rayon sisteme cya Rayon n'indi meze gute kora gute aba bamutoye bakeneye gucengezwa mu bintu cyabaye neza ashakuba ese sobora abahajikanya bugabo kwe bahabwa aga certificat ubu bakaba baragiye mu ishyamba erega eme ari abanze rero ubona sikese azi gushaka ibirahe kabiri ariko nibyo abashyizeho cyane bano bamubonye ibyo sibyo turababaye hari imaje ejo nabonye cyo kiri hano cyihutirwa cyane ko ibirayi n'umuntu azaho bakorera yajyayo yajya ku kandi barabimuhana ubundi reji uzari mu macirange bano batipe ukuntu bitwara harya nyanze hano ibyo nibi ibyo nibisanzwe ariko hano hari ibirari bo ubona ari nostalgia idasanzwe nko kubona ibintu byasaga ni n'ese yabaherukaga kuri stade nyine ntabwo yabaherukaga ntabwo yabaherukaga kuri stade bien sûr avuga ati kandi nkamuvunyi utamubonye kuri stade biragoye ko wagera ahandi hantu upfa kumubona biragoye cyane turetse kubeshyanya ibyo rero nyine nk'umuntu uvuga ati president uvuga rero bose muri stade abaperezida b'amafan club bafite iminsi itatu rikaro we numvise ashyiramo n'ibikabyo ngo na telefone ntizemewe ariko ndibaza ari umuntu bazajya bazidepoza amakuru mfite ko mu nama bazajya bazidepoza rwose mbere y'uko inama itangira cyangwa izo ngando barimo bagiye kugira ibyo babwirwa bigishwa muri iyo sisiteme nshya telefoni zaba ziri depoze ahantu ntibasohoka mu nama bongere bazifate urumva rero ntugire ngo nk'uko bivugaga ati ntabwo ari coincidence ntabwo bifashe ngo baze kuriya ntugire ngo na retadi aricaye ni umuswa oya ntugire ngo gutegura uyu mwiherero ni coincidence oya arabizi neza ko umusaruro we uri mediocre arabizi neza ko hari ibisobanuro agomba barayo kandi ntiyabiha bose agomba kubiha abatora hari ikintu bita ubuyobozi muracyitiranye buraryoha nubwo byagaragara nk'aho bikuvuna nubwo byagaragara nk'aho bigoye ariko ntugire ngo kubirekura biba byoroshye uba wamaze kujya muri duweli hari abo uba ushaka kwemeza hari abo ushaka gukomvenka niba mwaragiye mubona nka ritada twaye igikombe cy'amahoro uburyo yagiserebraga wabonaga ari nka mesaje atanga sibyo cyangwa yagiraga cy'agatsinda aperi wabonaga selebrasiyo ze nyine zifite mesaje zirimo zitanga bivuze ngo deja ntiwaza mu ikipe y'abafana ngo ubure uruhande uhanganye na rwo ari rwo ngurwo twabonye kuri match ya aperi so nawe rero ntugire ngo witeguye kurekura ubuyobozi nubwo abona bigoye nubwo abona bivunanye.